Meze neza. Byagendaga. Yego, umeze ute wowe? Sha, nanjye meze neza tu. None se ahantu wambwiye? Sha, ariko man, sha man, ndumva nangiye kujya mu bicu, ndagaswa. Ndeka njyewe nawe. Turi bigenze bite? Mama. Umeze baby? Meze neza. Byagendaga. Yego, umeze ute wowe? Sha, nanjye meze neza tu. None se ahantu wambwiye ko duhurira ko nahageze, none urihe? Ariko wanze kunsura mu rugo? Oya, ntabwo naza mu rugo pe. Wari uhagaze nawe ko ndeba ndi ku muhanda. Handi wambwiye ku ishuri. Mwari wasi kandi ufata akamoto ndagushyiraho nabi sitasiyo ndagushyize. Si aho ngaho, banguka. Ariko kumeze neza? Aha ameze neza, waba ugiye guhura n'umugabo ukananirwa kumera neza. Ntabwo n'inzu byayo. Banguka. Ntacyo, ntacyo, ntayo wasi. Sawa, ntariho. Nzaba naje. Chérie, mbega urukumbuzi! Ese kuri kuhagira bigenda bite? Chérie, ibyo bintu bimbayeho. Ni ibiki? Umumotari anzanye kuri moto jugujugujugujugu kugera ubwo ndetse nahagera. Yewe sha, wanarushye. Uzi kugira ngo umumotari akuzane nurangiza unahagere? Yewe. Chérie. Karame. Ni weho? Ni njye. Sha, usigaye umeze neza pe. Cyane. Sha, abasore turiha kabisa. Ese nakubwiye uzi usure mu rugo urabyanga byagiye. Chérie, wapi pe, mu rugo iwawe ni kure, umva wa. Tekereza gutambika hano hirya ugahita ushyika mu rugo byakunaniye. Oya, wapi. Ariko Uyu munsi ndi mu mirimo, ahubwo wanangoye, nshaka kwitahira. Gusa kwabona ari nayo mahirwe yacu, tugire vuba vuba nyuma usubize ikinzanye. Aya nawe. Hano se ku muhanda, hano ku manywa, ndebera Nta ku bantu baba ishuri. bahari, nta bantu baba bahari. Oya, chérie, Abanyeshuri barafunze. Wapi. Ariko chérie Aya man. Ni danger. Ntabwo uzi ukuntu ibishyimbo byanjye mu kabande biri kumera. Ubu njyewe nibwo nkiva kureba bya birayi. Turimo hariya hirya. Hariya hirya. Hano habonye ibyana. Kandi mana butipe ntajya araza ngo ndabona. Tubikwegere. Chérie, wapi, do ni hano ku ishuri, umva wapi pe. Ese chérie, wajya ureka kungora? Oya. Ndinze gutega moto shyika hano nahagiye kubera ko umumotari umbwira ati njyana jugujugu. Ariko kuri kureba neza. Ubusanzwe ariko twanakerewe pe. Tugende nyine. Twanakerewe gusa ko sha, Aha nawe rero. Ariko se mvuye mu rugo tuvuganye ngo iki? Oya, nawe. Njye niba nkubwiye ngo ariko Ese ubu ni saa 5 ubwo bararya? Batashye ubusa iwanyu, ese ubundi iwanyu udahari ntibarya? Ehe, menye yuko ari njye wasigaye mu rugo, bakuru banjye bose barongo. Ndaje isaha 2 nibwo uri busubire iwawe. Zose. None urumva biragenda ute? Ehe. Tabare bimwe byanyu mwana. Byose ni ibice ushaka. Ese ko numva utangiye kumva? Subiza umbwiye ko uri mu kazi, reka tugire nyine, nta bantu baba bahari, abanyeshuri baranafunze. Tugende, nta kibazo. Umwana ashobora kuba mu ishyamba ryo hepfo. Sishaka uriya mujama mbonye afite icyana cyiza. Umva, arakirira mu ishyamba man, niki nabateye na mutipe ntabwo icyo nzimagira numva nta musisiti iwabo kandi ntabwo bahurirayo, umva. Tubagogere se cyangwa twikomere? Uriya musisiti afite nyina yawo gutema, umva, Niyo yakwicaye. mpamvu akijyanye mu ishyamba. Mwana, tujye kubareba. Tujye kubareba. Bo we cangaha nene genda mbona unyuma gakeya ninza ningira Nagutsinda aho. Man, rasta man, ka kantu ntako wajya jya bure man, naryo wazanye waraye. Ngo umuntu arebe ko yakikubitiraho umwotsi sha. Ntabwo njya ngasiga mu rugo. Waraye sha, fata akantu k'akabiriti ndagaswa ubikurikirane tu. Bakita kamece wa musore. Biba ari ibyo ngibyo man, biba ari ibyo ngibyo tu. Ariko inzoga zimaze kutwica. Kwirwa usakuza ngo ibiki n'ibiki. Ibibiriti by'iki gihe ni pura. Cani pirate ndagaswi waraye tu. Ariko shaka agashyamba ndabona ari fu ndagaswi. Shaka agashyamba ni fresh kabisa. Yagumye kwangaza. Ewana. Danger mwana. Biba ari danger ndagaswi. Karicana se man, uri kumva kameze neza wangu. Eh? Nta nubwo nagaheruka. Kumva kameze nabi wangu. Sha. Nyine amanega ari hano hanze sha byanze noneho. Byanze gute se man? Byanze gute mwana kwa? Imihanda ni danger mwana, hari abantu, hari umuswere ejo bundi aherutse kunywa amaguru. Agukomaguye gute se man? None se kutandabuye man ngo tureke ko twamugirira nabi mwana. Nk'umuntu w'iniga nkawe. Naramubuze nanjye mba naramwisore. Kiramani banza ukurure ku mwotsi sha. Sha ariko man, sha man, ndumva nangiye kujya mu bicu ndagaswa. Ndeka njyewe naba. Nawe se niko bimeze man, sha ni danger ndagaswa. Ndabona nazi tu. Noneho ahantu nywera aka kabuyi kanjye, ahantu nywera kano kabuyi kanjye. Sha ni n'inyoni fresh man, ni fresh tu. Inyoni se yabiza kumara iki man? Usibye umuswere ejo bundi wamenyeye. Sha mereza nikubitira, ariko uwo muswera ninde man? Umuswera ninde ngo umuntu azarebe uko amugenza man? Wowe uri kwanga kunshonesha man, uri kwanga kundabura tu. Kandi ibyo bintu ntabwo biba ari sawa man. Ubundi njyewe umuntu wangiriye nabi ntabwo njya muvuga ikintu nkora, manza guhangana nawe byakanga. Uhangana nawe se gute man? Man, sha njye ndumva gahunda ari ukwihorera ahubwo wowe ndabura tubikurikirane walayi. Njyewe ubundi iyo nkurambitseho ibiganza byanjye n'ubundi urapfa. Subizi kino batuzi se sha. Sha ndumva nanabaye njyewe mwana. Uramaje kuzubara se man? Umaje kuzubara umuntu ataramenamo kamwe man? Umwotsi umwe uba ubaye kuri hasi. Umwotsi wonyine uba ubaye wonyine man. Ndumva nanariwe. Kuribwa se sha, kuribwa gusa. Njyewe rero buriya akantu nkunda agacupa, nkakunda ikintu bise ifegi. Eh, oya, niko biba bimeze Iyo man, niko mbuze biba bimeze ifegi tu. ubwo byose no kurya ubwo wapi, ibiryo nta nubwo nyikibikunda. Sha, ibiryo byo ni ibindi bindi man, ni ibindi bindi tu. Mutume se agacupa. Agacupa se sha, ubu se hafi hano umuntu ari bukabone Ariko wowe man? uri umuswera, ejo bundi hari ukuntu nagutumye ntiwagaruka n'ibiceri byanjye urabirya. Hano hantu haba hatuje n'inyoni ntaziba zihari, nta muntu ugomba guca hano. Hano ni heza kurusha no mu nzu. Njyewe nifite ikibazo, amasaha arageze yo guteka. Nakubwiye ko ugomba kuncika nyuma Uzi ko nari ngiye no y'amasaha guhaha nk'abiri. inyanya do. Ufite ibiceri mbese? Ah, iwanyu baratuma wa mwana we wanyu. Uwuhe se? Wa wundi Ahubwo tugende, ugukoresha. tugire vuba. Tugende hano rwose, ntugire ikibazo, ni heza harenze no mu nzu. Chérie, ngaho twicaye, tube tuganira. Wapi, ntabwo nicara hasi. Kobwa se ko bakunda n'uburyo nkukunda, nakubwiye ko n'umutwe nakemera nkawuta muri kaburimbo imodoka zikawugonga. Akaraba icara. Uretse ko ari gato. Nta birenze ibyo, ndiyeranja. Urabona hadatuje se? None se? Chérie. Karame. Aha hantu. Si wambwiye ko uri kwihuta? Chérie, usigaye umeze neza. Cyane. Shimeze Ah, neza. wambeshye. Siko ndeba kandi chérie, wambwiye ko uri kwihuta, none nta kintu uri kwibwira. Ahaha, aya. Ese wowe waretse? Agakingirizo se kari he? Chérie, nakibagiwe. Oya, adakura ni icyaha. Umva chérie, ese wajya ureka nakibagiwe. Reba aho amasaha ageze, wabibonye? Nyine si byo ndi kukubwira se? Agakingirizo kari hehe? Kanyereka. Kananze hano nakubwiye ko nta bantu bahaba kugira ngo unabyemere ahubwo. Nshaka agakingirizo, kari hehe? Pfa kwihangana. Wapi, ntabyo kwihangana. Se nyine kamwereke, si byo? Oya, oya, oya. Se wowe ese agakingirizo ni ikibazo? Oya, kari hehe? Ntago mbyara, si byo? Kari hehe? Nimba utabyara se? Humura, ntago mbyara. Wapi? Se kari hehe agakingirizo? Nari ngafite, nagira ngo ndebe uko uri bubyifate. Turebe. Aka ntago nakemera. Agakingirizo ni ubu. Wapi, ntago kano nakemera. Ese chérie wemeye? Se ihangane. Nta kibazo. Chérie, bigenze bite? Chérie. Ntabwo bakabikoze, babikoze. Abajama turabatesheje, iyi fone turayirya. Umva saka n'iri kote. Saka mwana, nta kintu kirimo mwana, gufashije mwana. Nta kintu kirimo mwana. Ariko wajya upfa no gukamba. Urampa ngahe? Uzajya ukamba. Mani rigure. Turaza gukata kuri iyi fone. Mama rero iyi fone nayapangiye mwana. Yapangiye yamaye. Umva ndurumana. Mwana urimo urayumva mwana, none se cyangwa bisha umuntu. Bica umuntu gute se mwana? Iri shyamba kari njye nawe turizi twenyine, hari undi muntu urizi mwana? Abaswera basigaye barakutse. Basigaye baratuveyutse se mwana. Kazimye mba natinze. Uba watinze se mwana shayi. Umuyaga ugira rino shyamba, umuyaga uba urimo. Bikurikirane mwana, bikurikirane tujye kureba iyo nduru wagwana nyine, turebe ibyo ari byo tu. Gakurure vuba turebe ibyo ari byo. Turebe ibyo ari byo mwana. Ariko ashobora kuba ari abantu shange bakanarangiho mani. Hari abantu bajya bakunda gusambana hano, ndabizi. Urabizi se mani ko baba bahari mwana? Dushaka dusimbuke tubarebe. Ariko mani njye ndumva bigumye no kwanga mani, bigumye kwanga tu. Wagira ngo sinzi mani, wagira ngo sinzi. Turebe ibyari byo, turebe ibyari byo, turebe ibyari byo mani, turebe ibyari byo. Akira ngo shaka mwanzu mere kabanze nka banza ugakurure kuko hari igihe bashobora kudutera icyuma. Kambika n'akamete n'ibyanga ndabamenaho resasi mbatwika. Mani sha ndabona kanashizeho mani sha. Kandagira katazacana ishyamba. Katazatwika ishyamba ryacu walahi. Ngira ngo mani phone mani. Se mani kambabaza. Yego mani. Salamu. Salama. Meze bite mani? Salama basaza. Nese mani nimwe muri kwasamanga ngo muri gutera induru mani. Mwagenze gute? Mani turaje mani tubona inozi zifite kano kaboro mani. Iki se? Inozi mani zifite kano kaboro mani. Kare se mani. Mani nandwana bizera mani. Ese umva nyine. Umva se none se kwasamanga byatewe n'iki? Mani tubonye agakingirizo mani. None se agakingirizo ko gatuma wasamanga. Ufite ikihe kibazo? Ubundi habaye iki? Ubundi se mwe muvehe mani. Ubundi muvuye. Tuvuyeho twakomeretse. Ese mani ko numva wagira ngo mufite amatabe mani. Mani aho urisonge mani. Wenda nakwemeye mani mubikurikirane mani ubwo tutwakiye mani. Bamutaye inkweto mwana. Bamutaye inkweto se mani. Turagaruka. Mani buriya nibatubeshye mwa. Tubikurikire.